Okay, uyu munsi turagarutse ku bari badusabye amateka y'umukobwa waba warakundanye na DJ Sibo. Okay, uwo mukobwa wakundanye na DJ Sibo bamwita Rosine, aturuka aho bita Kimironko. Okay, ni umukobwa bakundanye mu kwezi gushize, baraharana cyane, bakora ibyo bakora, ndetse n'ubu ngubu baracyanakundana cyane. Ni umukobwa w'inkoramutima ye, nubwo Sibo yajya mu bandi bose agatereta akagira gute, uyu niwe mukobwa waza ku mutima kandi ibihe byose. Ku badusabye amateka ye, ni umukobwa yize kugera mu wa gatatu segonderi, ubu ngubu afite akazi kigenga ko akora bwite ku giti cye. Okay, ni umukobwa w'imyaka 18, utuje, utagira amagambo menshi, ariko ukunda gusabana n'abantu ndetse cyane cyane kandi mubyumve. Okay, ku bakunzi rero ba DJ Sibo, ku bamukurikira ahantu hose kuri Instagram, kuri Facebook, kuri social media, abenshi na benshi babona ko bakunda kumupostinga. Ndetse n'umukobwa bamaranye igihe, ndetse DJ Sibo yifuza no gushyira mu rugo rwe nyine akazamugiraho akaramata. So, ku wari watubajije ibibazo rero ngo tuzamuzane bamurebe, uyu niwe, yitwa Rosine kandi amuhoza ku mutima cyane cyane cyane. Okay, ku bantu mudukurikira ndetse mwifuza kujya mureba challenge zacu, muze mutwandikira aho hasi kuri inbox, muduhe comment, ndetse mutubwire n'umuntu mushaka ko tuvugaho, tumubabwire ibigwi bye, tumubazanire. Okay, uyu munsi twari twagarutse kuri boyfriend, kuri girlfriend wa DJ Sibo, of course ukorera Nyagasambu. Ku batamuzi, ni uwo nguwo, mumubone ko ahagaze aho ngaho, ni uwo nguwo. Ndetse tunarushaho no kubashimira. Akandi kantu kamwe tutari twababwiye ni uko uyu mukobwa bakundanye ari we mukobwa ku isi ukunda ahari abahungu, ukunda gufatafata, kubeshya, afite ingeso zo kubeshya, uburyarya ndetse n'ibyinshi byinshi tutanagaruka aho ngaho. Okay, so murakoze, mukore subscribe. Prince. Isesenge, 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 isesenge. Izi nzoga zampinduye sesenge, nibi bihaha byuzuyemo amafege, amaputa y'inaha ngize kadage, undabutswe wese mbonamo muzehe. Ijoro ryakeye banyongoje ya ugomba, ndasinze ndetse ndasengera, bandashe phone ikofi bayigira vide ya. Ndumva mfite amashagaga menshi yo guserera, show zose ngeramo no kuba disturbinga, nta muco n'umwe nyifite wo gupowesha. Niba undimo n'ijana umenye ko ndakurarira.